Yes, reka ngusaza kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza niba bitameze neza ukomere kandi wihangane umve yuko mu buzima bibaho uyu munsi wabimeze neza ejo bigahinduka waretse kwitaba umutabazi mu kiganiro koko oya turi gukora okay cha Kwita umugabo mu kiganiro umubwire ko turi mu kiganiro nayo mubwire yo guhaye itegeko rivuga ngo iki ntago mbikunda kwakureka kumwita oya hari umugabo ukubwira ati nguhamagara rimwe kabiri sinkubone ubwo uzansobanurira ibintu amprince wari kuri hoteli ninde mwareka umwe oyo noyo mwakoraga ikiganiro ati oya uzi we ntago ariko yambwiye ahubwo nuko mba nanga ko yampamagara inshuro nyinshi kujya adahangaye agatekereza ko hari ikibazo ashobora rwose yabaye kuko bazi ko mba ndi mu muhanda rero ntago mba nshaka ko hangayika niyo mpamvu mwitabye nawe yazambwiye nuzi kunyitabye mu kiganiro yitwa Ketchup Neri Jaria akaba ari umukinnyi wa filime by'umwihariko akaba ari umwe mu bagore baba YouTubers umuhungu ukomeye cyane umukinnyi ukomeye umugore ukomeye umukinnyi umugore ukomeye byose oya reka mvuge oya umugore ukomeye we ntago mutabazi yabyishimira oya mutabazi uri yabyishimira kereka ari ubivuze ugomba kuba uri umugore mwiza gusa Ketchup rero dusanzwe tuganira nawe afite chaîne yitwa Ketchup TV show inyuraho ibiganiro bye bwite cyangwa se akanasura abantu akaganira nabo ejo bundi nabonye wasuye Papa Sava muganira mumena habiri uherutse gusura abamenya ikindi hari ikiganiro mwakoze muri abagore nk'icumi cyangwa cumi na batanu bakoreye YouTube mbega abagore ese buriya mikoro yavagaye none se ko mwakoze ibiganiro bitandatu by'amasaha n'amasaha ntarinjira muri ibyo ngibyo reka mbanze niyamamarize Isimbi Pictures dukora amafoto dukora amashusho mu birori byawe ni ibintu dukora neza cyane kandi nyagasana akomeje kuduha umugisha ibiraka biraboneka namwe nimutugane tubakorere akazi natwe duhe ku mafaranga ukica urashaka iki ndashaka special iki vacances oya ibiryo Ndema tumusanga na ruguru butabazi ndagutwara makugeze. Wadomagara kuze kandi 8 kana 8 gatatu 8 rimwe kabiri gatandatu tukagwa service nziza. Nakiriye ketchup. Ariko ndabona utari muri mood. Byagenze gute? Wowe ni inzara. Byagenze gute? Usonza gute umugabo hano ruguru muri metero 100 nawe hano kuri hotel. Ariko kazi. Ariko nawe uri ku kazi. Ariko nukubera ibintu njyanwa ngo byo kunanuka binteri inzara rero. Nawe utaye abagore rahenda. Sabira vuna uzi nguwo amafaranga amaze gutanga ako biri gukora wabiretse se mbabarira aha dada wakomeje wese kutabyibuye iyo umuntu atarya ntabyibuha njye ntabwo ni oya reka nkubwire njye ujye ubona cita yewe ase cita umeze ute urakeneye ko wabuze izina ry'imana ndumva cyangwa umuntu kuva mu itako wa muntu reka nkubwire yewe ubu sindanywika bakuva mu gitondo ubu ni saa saba ngiye gufata ikawa ndogera kurebana n'ibiryo nimugoroba ntabyibuhane reka nkubwire njyewe nagiye gukora ubukwe narananutse kandi si uko nicishaga inzara cyangwa ngo wenda kuko ntariye nararyaga ahubwo hari ibiryo ndya bikambyibushye niyo byaba bike hakaba n'ibyo ndya bikananura niyo byaba bike cyangwa byinshi noneho hikubite hakububyeyi uzi umuntu ari gushaka amashereka anywa nk'imodoka none se ukibyara nawe bakugoboreraga amasombe n'ibitoki oya ngo cyangwa ngo ibintu by'ibisorori bingana n'umusozi n'igitasi kingana sha nk'indobo njyewe akareka nari nifite n'utubazo two kwirwarira ahantu babaze numvaga kurya harya umuntu umeze neza akareka sha wapi ariko humura ongera urye nta kibazo genda barantari sha sabye nkubi inzara yanyinshi ndihangana ukumbuye cita se ukumbuye cita ntukimubona se haje cyakoze cita dore ko kuvuga nejo nimugoroba afite ikibazo nta kibazo afite ameze neza yanditswe muri komedi cita kugira ngo wereke abanyarwanda ko umeze neza andika muri komedi uvuga ati meze neza cita cyakoze tumaze igihe nyine tuticarana nyine gutya ngo duhure hashize nk'icyumweru muheruka ari kuwa mbere ubwo icyumweru kirashize muheruka kwa mbere
ubushize no kwa kabiri twarabananye cyite aho tutabananye ubwo ni kwa gatatu no kwa kane ngiye mu iko kwa mbere washize kandi iyo minsi kuri ngiye kuri cyite bari myinshi cyane ndi kumubwira ngo naze nawe muri ra groupe yakira kiganiro ruri kuvuga twakoze cy'abagore nawe yashyigiyemo se none se mbwira ni gute abagore 15 bahurira kuri 15 nawe ari munsa be nkeze ngo nabonaga muri benshi cyane ariko murenga 10 uko byagenda kose usi 10 bararenga minga na nguyino si babiri nanjye gatatu na Stella kane minga zimana nguyino bo numwe oya genda mu mwanya soko batari bicaye hano Rose Sauda Bani komeza cumi bagera aha Samantha batanu Ketchup batandatu Stella barindwi Clarisse munani Sauda icumi icyenda aba kameramani babiri Samantha atatu yarahageze kwamuvuze Haya nta wundi. Oya nduva nawe. Ndumva ari benshi. Chano zareshe. Nese biganire ko je byananije mu mutwe. Oya kubona ketchup ra postings. Oya chano zareshe eshatu. Ndumva mwakoze ibiganire bitandatu. Isahani igice isahani igice isahani. Ubusa bagabo ntibari babakumbuye. Oya numwe dutwasoje amasaha. Ndabyibutse ketchup we. Ese sabe twa dufite gahunda. Kwaravuganye. Wanteye umujinya. Oya uzundi kuruta kwa. Uzukavugana kuri mu kiganiro. Eh. Ni cyande wavugiyemo? Na bura ni cyandera. Sindabyibuka. Ubwo ni nk'icya Karalisa wago. Ndashoboka. Ndashoboka ko twa twamaze gukora cyanjye kandi njye nari nimero kabiri. Mwahereye kuri nde? Kuri Rose ni watomboye rimwe. Eh byabaye gutombora. Nuva twakoze udupapuro ngo ino niwe watwanditse. Ibiganiro byiza agenda arabibonye. Ngwino niwe ikiganiro cya Rose cyari cyiza. Cyari cyiza ngwino duhaye imindabo. Ikiganiro cya ketchup cyari cyiza. Sibyo? Cya Clarisse. Gake icya Stella. Ibindi nta kintu bitebwira abanyarwanda. Eh. Ni ukuri. Ibiganiro byari byiza. Urumva ntabwo ngo ibiganiro bitandatu cyari mwe ngo bibe byiza. Fasha sabe byari byiza. Ngiye kukubwiza ukuri. N'abantu badukurikira bazi kutubwira. Ikiganiro cyo kwa Rose cyari cyiza cyane. Sibyo? Ikiganiro cya ketchup cyari cyiza. Icyo kwa Stella cyari cyiza ariko bitutabigereranya n'ibyo ngibyo bya mbere. Ariko ibindi biganiro bisigaye ndakurahiye. Twari turi ku twakoze. Icyo bangwino ndebe kuri cyano yabo ngo game. Ira game ni njye wayidobeje. Mura rezona. Icya bangwino ndebe shwi. Narasaza. Icya Sauda mwadutesheje igihe. Eh. Indi cyano ni iyihe? Icya Clarisse. None se sabe kimbaraga simwumva. Simwumva. Ibiganiro byari byiza ngenda bivuze. Ibiganiro urabufite. Watugirira imbaraga zagiye zigabanuka nubitekereza ndasanga ari gutyo byakurikiranye habanje icya Rose hakurikiranye icya Stella nibyo Stella me Stella ni gatatu ra nago mbyibuka neza kugenda kose gishobora gukora icya gatatu ashobora gatatu cya kane uko amasaha yashiraga niko mwakoraga ikiganiro nyine wewe nka game mwaye kinibwa hanyuma game ni yanyuma ngaho ari uhari oya ntabwo nari impari nyine ndabitekereza usambira gute ko abantu 10 muhe mukajya gukina game koko Oya ariko si yari nziza se ndeka nkubwire hariya twanditse udupapuro sibyo wowe ukandika nk'ikibazo urumva ushaka kwandika utekereza ko wenda wowe kitari bukugarukire ukishyamo ikibazo wowe ubwawe tuva kuri busubize oya ariko umuntu yatora tu vraiment nibyo byari okay ubwo butakuntu tuzabigenza tuzabikosora nabyo ni byiza ngiye mbahaye feedback yego ni byiza n'ubwo game uvuga ngo game koko kimuze ikiganiro ariko akira kiganiro cyo kwa Rose mwarariraga nanye nkabwira shema nawe rira kuko njye nta kintu cyapfa kundiza nawe rira ako byari byiza sha none se ninde mugore w'umunyabwenge muri mwese abuse naramurembe mwese mwese uyu nawe wibariye twese ko turi inuzira nawe uya nyine ninde kuko mwabazanyije ibibazo bikomeye ku bagabo banyu no mu buzima busanzwe reka nkubwire buri reka mvuge gutya twese turi abanyabwenge mu bintu bitandukanye eh buriya buri muntu ariko wabakomye ninde kugiti cyawe ninde wabukomye Pascaline ni bisanzwe ni bisanzwe ariko mugore kucyavuza ubwenge bwinshi cyane njye mbona ari mukuru imana yamuremeye kumenya ubwenge Samantha none uko navuga ibintu ari serious noneho ari ikibazo nabajije sindi bukivuge umuntu ushaka kukimenya ajye kwa Joe akirebe Nanditse ikibazo kuko iri ya game ya nyuma ntago twagomba gukemura ibibazo by'ubwenge twari twavuze ibintu by'ubwenge twagomba kuruhura abantu natwe tubwire umuntu turandika hangazanye ibyo mwazihemukiye oya sha none se nitwe twabihisemo nibo bahisemo game se
Bega abagore batazi guhitamo. Nge naba nabonye Pascaline tukaganira dukinagayemo koko. Pascaline n'umunyabwenge. None se hari Pascaline, hari Sauda. Wowe ntago ndi bukuvuga. Eh kubera iki? Nabwenge ngira. Oya, ntago mvuga iby'ubwenge. Sha sabe nawe tutagira. Sauda Rose abayisekera. Sibyo nabeshya. Rose abaseka njama. Abaseka ariko azi gutega amatwi sha nkundo kuno atega amatwi ariko agaseka. Iyo atateza amatwi araseka. Ibintu by'ubwenge Samantha, Sauda. Clarisse. Na Stella ku tuntu two mu rugo. Stella araseka. Stella araseka. Ahubwo njye uzi ko yari guseka ntaranumva n'ibintu ari guseka nanjye nseka. N'ejo kwa Minga yarasekaga sinzi n'ibyo yari ari guseka. Ariko ukunda aseka nanjye. Ibyo kibazo utaragitambuka. Ewe ntacyo navuga sabe ka nkubwire. Naracyanditse nanjye ubwo njye ndi guseka. Kiza na nyirebe. Ntabwo ndi. Cyane ntabwo nagifotoye. Wese ndakikubwira ariko. Ndagije. Nurewe. Maze kucyandika uko biri kose numvaga ko kitari bungarukire ariko hari n'igihe wagiraga amahirwe cyangwa umwaka ugatorera cya kibazo cyawe ikintu cyababaje ni ukuntu cyahuye na Pascaline undi seriyeze kitari seri rigosha ibaze ni ukuri baramuhemukiye ubuse yasubije ngo iki Pascaline ngo yego ngo yego ni ibintu bya ketchup mise n'ikeke n'ubugori Nuko ejo mwagiye muri gender reveal. Igitsina cyabaye iki? Ariko hari mu byukuri natashye igitsina kitaramenyekana. Watashye igitsina kitaragaragara. Urumva ahubwo nabonye abantu nabonye abantu ko amateka bavuga ati se ketchup ko nawe tubona. Oya sha nari mari. Ahubwo njyewe nagiye nubahirije amasaha yari yatanzwe mu butumire. Noneho ariko nanone sinayubahirije ijana ku ijana nahageze nko mu masaha 9 cyangwa saa 8 n'ibindi kuko imvura yaraguye cyane ahantu hose. Bigera rero hafi saa 12 n'igice bitaratangira kandi amasaha yo kuba nahita njya mu rugo yaratangiye kugera kugira ngo ngire ibindi njya kwitaho urumva nari navuye no mu rugo kare ntabwo byankundiye rero ko ikirori gitangiranye buriya nagiye bajya gutangira kwinjira iyo urindira gatoya se nibura kugaragara muri kamera we uzi se uzi ko muri komantari abantu ari kubaza Rose na Ketchup shatwa njye nari mari Dizi waragerageje wari waragerageje byari bimeze biteze sha byari byiza yari decoration yo ikintu cy'ubundi cy'amafaranga nara nayifotoye wumve ukuntu narayikunze navuze ndagiye ibirori bitabaye cy'amafaranga kuri ubundi nikiri cyane mu mutwe ahantu hari amafaranga arigaragaza urumva beka kabebe kazavuka neza cyane ibaze ibintu no kugakorera katanazi uko ibyo bintu binabaho bura karabibona ubutse ko bura karabibonera he ariko kumubeshya buri ibyishimo mingaze mafite sibyo akana bikageraho Ibyo se subyemera ko ari byo. Sha decoration nabonye birenze. Impinga nzima nimba yarabonye decoration akishima. N'umwana yahise avuga ati. Ati mama ari arimo neza. Niki cyagutunguye? Ubuse nikira. Sha ntacyo. Ntacyagutunguye bivuze ngo byari ibintu bisanzwe. Oya, ntabwo ari ibintu bisanzwe. Ni byiza. Sibyo, ntabwo navuga ngo natunguwe nuko byari byiza. Byari byiza. Ahubwo uvuga ngo ikintu cyambabaje ni ukuntu nagiye nyine nta bidatangiye mari ngo binarangire mari ngo mbe mbasakurize ubundi njyewe nicaye mu bantu benshi arakuntu nsakuza mu gake gake nta muntu ndeye ibintu by'ubwenge mwategereza kuri ketchup mw'abantu ahantu ntari nta kintu cy'ubwenge nari nabiganira arakuntu najyaga nk'inyuma ya Pascaline nkaryama yo nkasakuza nkagaruka uravugisha ukuri ketchup kimeze gutya mu kiganiro cya Stella kwa Minga nzima hari ikintu bita decoration nziza pe ibindi ntago mbizi abantu bayikoze yaba bagabo bari babigenewe twari kujya kugina asa abagabo se babizamo abagabo babijyamo warabikoze oya nge ntago nabikoze kitabikoze ko ari ibisirimu nsha ni byiza ni ibisirimu ariko ese kuki nabikoze hari ubu hakurikiye hiki so kubyara oya baby showers eh baby shower ko hari abantu bazikora n'abatazikora None se wakora gender reveal ntukore baby shower? Si ubushake? Oya. Oya birashoboka. Reka tuba tugomba kubona ibirori kugeza ibintu birangiye. Ushaka wayikora, ushaka ntiwayikora. Ikindi gihe baby shower nkunda. Niyo bazanamo amafaranga. Aho kecha kuki ubona amafaranga? Sabe reka nkubwire impamvu. Ari igihe umuntu ashaka kugenda akagura ikintu wowe utakunda, si byo? Nk'ubu njye nshobora kugenda nkagura wenda nk'ibasi. Atari ushaka umwana wazogeramo, atari nayikunda. Niba ari wenda atari ibyo ukunda.
rero kiza nuko nimba navuze ko ngoma gutanga 12,000 tanga bigahura n'aya yabandi tukayimuhereza akayirira imigati uhata wenda kaguramo ibyo bintu ariko biri kuri guyiwe baby shower barayigukoreye wowe baby shower kuri ziri amanga zanje ako bintu byishora kuba bipinga ayo nagara kubipinga ahubwo sinkunze inshuti mfite akubundi we mumeze mute Arya ni inshuti zigomba kubitegura. Eh ni inshuti zibitegura. Uzicishije mijisho rero. Pe, ribi cyane. Kandi mutabazi yari yambwiye ngo zangura baby shower ngo nge nawe gusa. Ni umugabo yikora se? We yari yambwiye kwa ko nta bashuti mbona bayigukorera. Nzayigukorera turi babiri. Inga ziba urangiye nayimukorera nge. Tuzayimukorera. Abagabo bajyamo? Bajyamo. Nyine bajyamo. Nge yanjye nakora iyo twamukorera wajyamo. Abagabo bajyamo. None se wundi baby shower igene wabaki. Numva wundi kera natekereza ko kwajya mu twana. Nyine numvaga ari baby shower nyine. None se. Reka mvuge gutya sibyo? Biba wenda ari ibirori nyine se mbigite gute mu Kinyarwanda ubundi buri. Kanu mvuge ngo ubundi yo kuno wenda mbyumva. Yakabaye ari nk'inkunga muhereza umuntu ugiye kubyara ku mafaranga yari yose yaba afite umwana akenera amafaranga kuva umunsi umutwite kugeza avuye ku isi sibyo icyangereka n'ingazima none ahanganye nkurikije ibifaranga afite se baby shower ayikeneye uye rega baby shower ni nk'uko umuntu ko mu mukunda nagaruka amafaranga oya shagenda ngenda nyamara cyane ubara itangiye muherereza amafaranga sibyo yikise ko yakoze Oya nyine yamwoherereza zo umugete rero mpingazima ndibeshye yansubiza Mpingazima eh mikino ntago nayikira none eh ni nko kuri kecha nanjye cyakora njye nubwo wayatahaza ubwo ngutanze kuyafata nuko kecha abantu bakoze nk'umuntu ukunda amafaranga niba ari utuntu wakinnye nibyo se byanyabye eh cyane pe kuki ukunda amafaranga ndayakunda sabe amafaranga nyine kubera iki amafaranga guhereza inshuti sibyo oye ah buretse inshuti zizanywe n'amafaranga nta nshuti zirimo ntacyo da inshuti gukundira uwuriwe okay ndakana na kibazo kambyemera amafaranga ubu yafite niwicwe n'inzara ariko nayo afite inshuti ntiwazibura eh ubu yafite nyine burya ntiwazibura amafaranga guheza inshuti tuzite inshuti tuzite indorerezi abantu amafaranga guhereza abantu amafaranga atuma uticwa n'inzara amafaranga ashaka gutuma nifuza iyo shati wambaye nkayigura amafaranga hari agahinda kanini akurinda oya oya kecha oya buriya nta gahinda kabaho gakurwaho n'amafaranga kariho hari umuntu ugeza kubivuga urakambwe nta gahinda k'amafaranga yamure ko kadashira sobe ya makarashira oya mbira kecha hari agahinda amafaranga ashobora kuvuga hari amafaranga ashobora kuvana agahinda cyane nk'ubu ndashonje ibyo se ntaga ibyo sagahinda uri kuri regime ahaya komeza uyikore reka nkubwize ukuri nk'ubu ngubu hari umwana uri mu muhanda sibyo kubwo imico mibi ushobora kubona amafaranga kumva nta n'ikintu bivuze hari n'umwana uri mu muhanda kubera ko umubyeyi we adafite uburyo ushobora kuyamuha agahinda yari afite kako kanya kagashira akagenda karya na meri wakarya sibyo amafaranga ari agahinda akumara ariko agahinda watewe n'amafaranga ufite uyafite akabika gutera agahinda yego ako kongera ngo agapfana wanapfa kuko kuko kabaga numva uburyo umuntu yagira agahinda yabona amafaranga akagenda atari kuvangura arwaye ukeneye kwivuza oya harimo kurwara harimo kuba hari ibintu wifuza n'ubibone cyangwa se ukabibona wabanje kubwirwa nabi none wayabona kuko ubasha kubyikorera ushaka kuyabona ukagura imodoka ukajya ugenda utiriwe ugendeye ku bandi bantu ako gahinda k'icyo kintu kagashira kigashira agashira mu byiciro nibyo kecha ariko nkubaza nk'ubu mfite imodoka sibyo turi inshuti cyangwa se tunaturanye nk'uko tuba muri karitsiye ukajya ujya ku kazi ari uko nkujyanye none ukagira impamvu zishobora gutuma wumva ushaka kuryamaho uryamaho gatoya kugira ngo ugende mu kanya ukiyengeze ngo ugende mu kanya yewe hagiye nge ati sabe niba aho ngusanga utahageze nge nagiye ako n'agahinda sibwo ngobwo ni iki hakuza agahinda kecha hano hanze hari anabwira ati sha byihorere uwo muntu uburyo ugiye umuti umuntu uburyo ati byihorere byihorere none se akankubaza nk'ibi ngibi biri kubaza cyuta ngo uri hehe urashaka kugira ati kecha byihorere byihorere reka muhamagare wumve ikiganiro nikirangira ndajya kumushaka reka muhamagare wumve cyane agahinda kari agahinda ni kenshi cyakora katwumva kacu reka muhamagare wumve
Iyo umuntu aguye ati byihorere cyangwa se byakomeye. Ndavuga gutyo. Uhite wicitsekera. Alo. Cita biteze. Da. Ndi kumwe na ketchup. Ambajije amakuru yawe muri cyo musubize. Ketchup ntacyo afite kubwira abaturage. Icyo ndi kubabwira se n'uri kukivuga. Umeze wambura. Umeze neza se? Ntabwo meze neza. Kubera ukuntu witwaye muri iriya video nashyize kuri Instagram. Warasaze. Umva. Umeze neza? Oya. Ntabwo meze neza. Byagenze bite? Ntabwo meze neza kabisa. Sawa. Ketchup aravuze ngo hari amafaranga akuraho agahinda. Sana amafaranga mfite mana ibintu byaje. Ba, navuga ko atameze neza mukagira ngo. Ayiwe dete ni amafaranga mfite. Cyari kigiye ntabwo yereze ko turi kuri kamera. Kecha, turetse brag. Amafaranga ntago ashaka kuva n'agahinda. Nta. Ukiretse nk'abantu bayafite bafite uduhinda mu byiciro bitandukanye. Nubundi nakubwira. Uri kuvanga urashonje. Hari umuntu ufite amafaranga. Utemerewe ubu none ahangaha utemerewe kugira akantu ashyira mu kanwa ariko buriya aragahinda karuta ko ngako uzi nkubwire nanjye buriya nshobora kurya nyuma nkakubwira kandi agahinda nyine gashira mu byiciro nibyo navuze none utekereza ko hari amafaranga watunga ku isi mu buzima bwawe ukabaho nta gahinda ugira oya ntayo kimwe nk'uko nta buzima waba ubayemo bubura akantu kakubabaza sibyo niyo kabara k'amafuti ariko karahari karakubabaza ushobora kubabazwa nuko wenda uwo munsi waraye muri kuvureri itari umweru arewe ugasanga hari undi ubabazwa nuko adafite icyo yoroshye bafite utundi duhinda tutari ibyo ngibyo afite akandi gahinda bitewe n'umuntu bavukana bashakanye bakundanye ku kazi stress ibintu nk'ibyo ngibyo ariko have bibaho wagarutse muri bamenya rero naje nje barambonye ariko amaherezo ni ayahe y'ukuntu naje ni ukuvuga ngo ugiye guhangana na Kanimba na Soreye umwe ararusohoka nanuza na Keza Keza nta kintu afite abwira abaturage hariya rwose urabona ko timu ari ebyiri ni timu ya Kanimba na Ketchup timu ya Soreye na Kanimba sibyo Keza we rwose bishatse yakwigendera hakiri kare nabo nyamushyohereza amazi bashyiramo n'urusenda urumva sinzi ukuntu bizagenda gusa noneho nizere ko abafana banjye noneho bameze neza umva kuki badashobora gukinisha uri umuntu mwiza uri umuntu nyine mwiza Ketchup kandi sabe uko hari filime kera nakinnyemo sha nitonda yihese yitwa Nkuba waritonda gase yo nuko nabonye kuri YouTube ntazi ukuntu biba bimeze ntabwiga uwandikamo ukabona guhaye thumbnail ariko ntabwo turimo wayikandaho nubonemo abakinnyi thumbnail rizariko wandikamo Nkuba akaza wakandaho akaza indi filime ariko iyo filime nakinagamo tuba mu cyaro bamenya ari musaza wanjye nyine urumva ndetse we n'abamenye mufitanye igihango yego sha ese ko mbona musa cyangwa ba papa ubundi hari ukuntu mu bintu bya kure muri famiye dufitanyemo isano cyangwa papa hari ukuntu yagize ni ibintu bya kure kuri ba sogokuru bacu mukamuje sogokuru hari ukuntu tubihuje ariko rimwe uzaduhuze nyine tukubwire ukuntu bimeze mu kiganiro bamenye azapfa kumubona agasigaye yakoranga interior design sha yabaye bamenye uzi byose bamenye ntibamenye ibyo byose babimenye muri filime twakinanagamo ari musaza wanjye dufite mama wacu ariko nta papa ubuzima butoroshye rero ngenzi umugore we aba ari ariyakuru abatabyara kandi bakeneye umwana kugira ngo mu kazi bamuhe misiyo yagombaga kujyamo avuga rero bashaka umukobwa wo mu cyaro nyine utazi ubwenge utari agacakura yari wowe se ndaza bakahita bukubonamo ra umwana wo mu mugeregura muri akafata ishaka naje amaso areba hasi nza muri urwo rugo ari yakuru nyine anyereka imirimo ngomba gukora we nyine ahita agenda kugira ngo atange umwanya rero umugabo anerinda ari yakuru yagiye kugaruka umugabo yaramenye ko ngo yimba yarigeze kujya mu bapfumu simbibuka neza noneho rero aza asanga ahubwo asigaye bamfata neza nari mfite inda
nza gusubira mu cyaro maze kumenya ko ngenzi yicaga abantu ngenzi nawe amukinisha ibintu by'ubugome gusa rero bamenya nyine baza kumenya ko icyo gihe bamenya yitwaga guma yitwaga guma none menye muza cyuruza filime nawe irya mu gikari kwa abantu kwa mapende nge yitwaga guma bamenya ko guma na sori n'abavukana nitwaga sori ekrozina kibi eyo ya Daniel Gates icyo gihe baza kumenya ko tuvukana rero ndahungu ibintu by'ibitomate tuzare ngiye nza gusubira mu rugo ariko nsiga nanditse letter irimo ibintu byose mbabwira ko musaza wanjye afite amashusho bari kwica umuntu ibintu nk'ibyo rero aza kumiga biba umwana barandasa filimi irangirira no oya ngiyewe byarangiriye aho mu murima bandasha nyine wowe byawe byarangiriye aho ngaho ikomeza rero bo bashaka gucika ariko bakabafata okay none se uriya muntu tubona muri bamenye uje guhangana na soreye wahagarutse byo pe uriya mugore ubundi abaho reka dushyire mu buzima busanzwe uriya mugore abaho mugore uteye kuriya nka kuriya nyina uko biri kose abaho wavuye mu rugo uzi neza ko urwo rugo atari urwawe kandi ugarutse kuruhanganiramo kubera ko umugabo mwabyaranye umuntu abantu nka baraba babaho sabe ahubwo uzi ikintu mbona kubera ko wenda ubuvuga igihugu ndimo kigendera ku mategeko sibyo ntabwo wajya mu rugo rw'abandi ngo ujye kubabuza amahoro kandi nta sezerano ufitemo kuko yego udafite isezerano aho hantu nta kintu ubuvuze mu gihe hari umugore wasezeranye sibyo ko sore aba yarasezeranye abandi bavuga ko yasezeranye we bavuga ko ari umugore we w'isezerano rero niba umugore w'isezerano ari muri urwo rugo wowe ukaza gutesha abantu umutwe nyine hazamo akuko ari muri filime gusa ibintu dukina bibaho hariho abagore bameze kuriya ukabaho uhanganiye umugabo n'abandi bagore bingana kuriya none ikindi kintu kuki utamureka biba ari ubuzima busanzwe nyeka ko umugore yabona ko ibintu arimo ari amafuta akabireka sibyo kimwe nk'uko hari abantu badacika intege mu bugoryi sibyo agafayitinga mu bugoryi mpaka abizi ko ibintu ari gukora ari ubugoryi nta kintu biri bumare ariko agakomeza akarwana umuhenerezo ntumukire ariko kurwana umuhenerezo se ni ubwambere ubyumvise ni nk'abantu numvishije bari kuburana ukuntu ngo uri munini babiburanira hehe se nyamirambo ubundi ngiye mvugwaho inkuru zibaho ntizitabaho ngo sabe ngo ni munini ngo ni ikigabo kinini ngo ndamuzi ngo sabe ngo si igikara se ati ngewe ati ati hantu rero nsanga bari muri sabe rero atasabe si munini si igikara kase bura ni munini ra uravuze uti yego ariko nizere ko ari sose no no ushaka gusaga warasize muri daire mo kereka reka ni nzo ni mwese ni muni shasabe ntago ari munini pe ariko nta nubwo ari na muto nuko ntago nari mfite umwanya wo kujya gutanga detaye ariko narishimye ukuntu nasanze abantu batari kumvikana hari umugore wigeze kuza kundeba hano kuri hoteli arambwira ati ndashaka sabe ndamubwira nti ndahari ati oya ntagariwo ati oya ati ntagari uyu nguyu ati ngiye hari undi tugomba kubonana ukora ku isimbi cyangwa ko nabibwihishe umugore yarambwiye ati no ati cyangwa se tukanyereka ntuze tukanyereka ikarita y'akazi kubera ukuntu yari umuntu wiyubashye mukuru mfata ikarita y'akazi yanjye ya RMC ndayimwereka ndamubwira ati mutari ngewe se ati va mubwira ati ngiye rwose hari undi banyeretse muremure w'inzobe ati ntago numva ko ari wati mbwiza ukuri uyu ni wowe se ndavugira se nyuma y'ikarita ubwo ndakora iki noneho kugira ngo ubone ko ari ngiye ubu ushobora gusanga hari nk'umuntu urya amafaranga mu zina ryawe nyine nk'uko hari umuntu wajyaga anyandikira ngo yiyitaga ndera yiyitaga afurike yiyitaga nde afurike bagatunda se ngo bite se ngo sista ngo nyine pe akaza akakuvugisha bisanzwe rero nza no akimara kubinyandikira nza kureba nsanga ntabwo ari we ariko ibintu byose ubaye uri umuntu nyine udatekereza kure cyangwa utari muri ibi bintu nk'ibyo tubarizwamo no kugutereta birashoboka ushobora no kujya umuvugisha nyine ukumva ko ari afurika ukumva ari afurika ariko nza gusanga atari ngiye gusa yandikiye ahubwo ari abantu benshi akajya avuga ibintu bya afurike nza gusanga ngo hari uwo ngo yatse amafaranga ngo amubwira ngo amugurize ngo kugira ngo akore videwo nkawe ugahita uyamutamo dore usigaye uri umukire sabe uko nabo waje kuri cano uko nabo umukire kose
ntago napfa kohereza umuntu amafaranga ngo nuko ngo abantu z'abantu baribwa amafaranga ngo Afrika simuze ngo arongo ni King James uguhamagaye asasango eh King James noneho abantu rirwa barya amafaranga King James yose naba kuri social media King James ni umuntu w'umucuruzi ntuzamubona kuri social media ngo yapostinze ngo yifotoje ngo hahiye ngo byagenze ngo tishwe uzi ikintu ngemba numva hari abantu bigize kunyoheza amafaranga nyimara kubyara mbagurira abana banjye amata ariko uwo muntu umwe yaramamagara ambwiye ati umbabarire kuba mamagaye kugira ngo numve ijwi ryawe koko nka kuvugisha hafi minota 5 kugira ngo numve koko nimba ari wowe menye ko ari kwica ati kuko hari ukuntu twohereza amafaranga tukazasanga nyuma abo twahereje ari abantu basikaminga rero ushaka gusanga nyine buri muntu cyakora nge se ubu hari umuntu hari unyitiriro ry'amafaranga arabikamuhira yabura se bikamuhira urumva yabura hari ubwo hari n'umudamu ukora hano muri UTC Musa Byatari ukora muri salo Musa Byatari ariko ntago niyavuga nko kunumvuga kuvuga nk'umuntu bisaba iki abantu bose bagambira ngo cetavuga nkanjye ubuzererwa tuburira abantu ahubwo rayo kare nge yewe oya ahubwo niko akunda abantu baba babona nakumwe avuga ngo umugore ngiyamaranye igihe n'umugabo we barasa barasa ubusarasa namutabazira rega turebe isuri saramutabazi sakecha ngo saramutabazi nago turasa oya ako tuzasa igihe mumaranye kirahagije ako shaka kandi impamba bamuse ngo babana cyane basa uzahantu bituro oya ni eso be kandi sa n'umudamu wawe ngambwire twebwe na mbere dukikundana twarasaga eh ngambwire twebwe sha turasa twebwe ntago ntiwakwishira Ngewe si mpamvu nuko ndi inzobe. Oya nyine ngewe abantu babana cyane impamvu basa. Uzafate nk'utwana twawe. Ujye turyamishanya buri gihe. Kaga kobwa gakure mu cyumba cyako gashyire muri kimu kimpanga. Ujye ubaribashe baryamisha mu cyumba kimwe. Uzambwire nyuma y'amezi abiri. Eh nuko abantu baba bararana? None aho ngiye bararana ngo biyambuye bimwe mwavugiye mu kiganiro. Eba. Eh. Ngo ni mama wararaye. Oya. Ngewe ntekereza cyangwa uryamutinze ahubwo sinkiryama birashoboka oya ariko se kankubwira nge ikuntu mbitekereza nuko abantu baba bababonana cyane kandi bazi kuma muri kumwe ahubwo nge mu mutwe bakabyishyiramo ko musa ntabwo babyishyiramo nge nyeka ko ari kubyishyiramo ni ukuri abantu barasa ahubwo hari n'abantu bajya kubana ubona bafitanye agashusho nuko baba barabanje gukundana bakamarana igihe hari umupapa n'umumama bafite imvi sinzi ukuntu bita Francois Ngarambe na Yvonne Solange warabaganirije njya mbaganiriza bari abantu njye mbona basa nubwo nabazi kuva kera iyo abantu bashaje bagenda basa njye nubwo nabazi kuva kera ariko ukuntu bameze babona wagira ngo n'ubundi barasaga kuva mbere oya ntago basaga ariko byibura nabo barabizi uko basa mu kiganiro mwakoze rero ukuntu wari wambaye nabonye muri komantere bavuga ati ketchup tubabarira subira mu rugo ujye kwambara eh nari nibagiye kwambara mwari wambaye akantu kagera hano habitse telefone sabere yarakabya nagara aho ngaho kageraga nkaha oya ketchup ni ukuri kageraga neza nsubira muri video njye kureba neza oya wisubiramo ariko ese ni ishati nari nambaye yonyine mimi mbere harimo agakora ngiye mbona ntago nakora ikosa ryo kwambara ahantu nari mugiye ku modoka watambutse nka gutya ngo mpita mvuga nti kwa Jen nari nsimbutse ngo kwa Jen nari nsimbutse sibyo naravuze nti warasimbutse kuri nabonye ahantu twa duhagaze nabonye abantu bameze nkaho bashungere ngira ngo hari ikibazo cyabaye nsohoka ngiye kureba wibagiye kwambara oye mbona ni abayobozi bari gutambuka nisubirirayo ahubwo nsa nk'uwasimbutse nimero yanjye iri muri mobile money nicyo gisubiza ubumva ashaka ko nambara umwenda muremure uhere ku 50,000 wohereze kandi ubona ahamagara ati jaka akakunkubitira idira umuhamagare idira nayambara rero ngayikora ni ikiganiro cyane none ashwe ndakwiyamye ngewe reka nkubwire idira uzo amafaranga isigaye igura
ibintu byarahenze ariko rero kuba uyu ubu ngubu nafata amafaranga ngiye kugura imyenda ntabwo ari vuba hano hoye tureke miremire n'imigufi nta mishyashya muzambonana cyakoze sha abana batatu ufite mu nshingano none aha uwa kane ntabwo ndi kumuvuga buretse uwo kubera ko biba biri ku ruhande wenda umuntu aba yarabipanze no kuva mbere ariko batatu ikintu cyo cyose gikenerera icyarimwe ubu bari kurya bafite amezi atandatu ariko n'amata baracyayanywa ikindi ibiryo barya si ibyo turya sibyo ashato bebe tubaho neza ndebe ibintu bashobora kurya ibijumba sibyo ariko ukuntu babirya bitetse n'ugushaka mu dusafuriya twabo ngo utumame iyo twabo ibibazo turiya twana nidukura tukagusuzugura inkonje hafi aho cyane ngenda umukase yagukoreye nawe uzababera umukase barakunze oya ngeba reka nkubwize ukuri sabe ngeba umwana wanjye nkubwira mukobwa arabizi turaganira ndamukunda mwitaho nkora byose bishoboka ariko mu gihe ibintu bitameze neza sibyo mba ngomba kumukebura oya buriya mujye mujya inama n'umukubita bizaba bibi harya avuga toke sinkwa ni mama nkubita se nyine azica amazi ankubite umwana z'inkona zica amazi bura niyo umubwira nabo umwana agira akabica amazi biba byiza kumuganiriza nk'aho muri wongora gina ngiye reka nkubwire iyo yakoze ikosa cyangwa agakora cya kintu mbona nyine kirenze ubwenge atakaba yakora nshobora kugira umujinya ushobora gutuma namukoraho nta namuvugisha uwo mwanya njye aza gushira nkamwicaza nkambwira rero ubu ngubu wagakwiriye kubikora gutya ukabigenza gutya kugira ngo bigende neza ubutaha niwongera nzagukubita sibyo mfite umwana wumva imana ishobora ibyo arabyumva arabyumva iyo yongeye ibaza umunsi uzajya ubabwirira icyarimwe ari batatu n'uwa kane mukuru ari batatu babwira bagusubiza uzi cya kintu bavugiramo ngo ejo n'umugabo ejo n'umugabo babitaga ngo ni abakanguzi ni abaki n'abitaga abaki ni abaki hari hari ababasuzuguraga bakabita abamotsi bibi cyane ariko ubundi babitangwa n'abaka sebura ntabwo ari abakangurambaga neza ijambo ubukangurambaga busobanura ikintu kimwe ubukangurambaga ni ukwibutsa abantu benshi icyarimwe ubibutsa ikintu runaka ukibakangurira nacyo se si umuganda wenda se ikaba ariko tubyita abantu bazi ubwo ni abakora ubukangurambaga rero rero iriya boro nzayigura iriya megafone nindangiza nshake nk'ahantu muri korodoro mu rugo nyishyire kuburyo nzajya mvuga n'uri hirya akanyuma ese ko muba mwabuze ngo sawundi ni iki ukuntu mukora ibiganiro wajya ukoresha kiriya ikibazo wabangamira abaturage oya wajya ukivugiramo gakeneye bagabanya varine se nubwo ubutaha tuzagikoresha wazagikoresheje sawundi mfite ariko ni njyewe ugira ikibazo cya sawundi mu bundi mu bantu bose mba mvuga buhoro nizo byenda gute kandi mu buzima busanzwe uvuga cyane ariko sabe sinayo kubwira ko njye gukosora ikintu cyane cyo kuvuga byagenze gute nyine kuki uvuga gake kandi iyo ukinnye ubura isasu hari igihe mba mfite ibitotsi cyangwa wisonzeye cyangwa nisonzeye cyangwa se numva nshaka kubanza guhura n'abantu benshi bakansetsa bakagushyira muri mode ubundi nshaka icyo cyumweru nkakigenderaho uyu munsi ubwo twahererera iki cyumweru bizaba biryoshye n'ejo ahantu nahoze ubu nzavuga mpaka ariko ejo nagiye gutaha natangiye kunanirwa kubera iki kubera amagambo se oya nari naje mfite ibitotsi n'imbeho nyinshi pe cyakoze ejo hari hakonje umuntu utaranyweye agakawa yari yahuye naje mu mujyi ngiye muri pisine gusa nari ngiye kuri pisine muri rambeho ndetse ugusetse iki pisine ziba zishyushye sabe wari wahura n'umuntu akakubwira ku kintu ubizi neza ko atakize nk'ubu njye sinzi koga mu buzima bwanjye ntabwo nzi koga nshobora kujya muri pisine nkahagararamo ariko uramutse utayemo amafaranga akajya ahantu kure sinyakunda akicapa ushobora kunda amafaranga ndayakunda wajyamo ntabwo nayafata kubera ko nkunda amafaranga nkunda n'ubuzima nzi ko ubuzima aribwo buduhereza ayo mafaranga ushobora nko kwandi hano ukayatanga hari ashemari simbagire ntabwo nzi koga najyamo nkateramo amaguru nkahagararamo amaso agakira hano ngiye ndi metere ahagaze anyigira ndi metere na joel ariko ukuntu nkwifatiye shaba biranshimishije nta na kimwe nzi urumva sabe nta na kimwe nzi nshya nanjye ntacyo wari wahora se n'umuntu nyine utazi nk'ibyo ngibyo
wenda utaranagirirwa amahirwe yo kandagira muri piscine akakubwira ukuntu mu gihe hakonje cyane wenda nta mvura iri kugwa ukuntu amazi yo muri piscine ibyo ni nk'abamenya ubyemeraho muri filime abantu baratubeshya abantu baratubeshya ahubwo ari nkuru itangaje hari umuntu ugeze kumpamagara hari umuntu ugeze kuvugisha mu rugo ngo ngora ngushanga uko singa umugabo waziranye n'abamenya ngo wambabariye ngo ukamubwira kampa ngo nimero ngo ngakampa ngo nimero ngo za ngo za nyirari ya mazu ngo bakinira uretse ibyo nta kibazo sawa ati rwose ati patatu nashatse nimero ye ati namubuze narasetse yambwiye ati wambabariye ukambwira arabamenya kampa nimero ya patatu nyine wese yumva ko mu buzima busanzwe narasetse reba patatu ndatoye njye reka nkubwire ibintu umukene abantu bazi yuko ari byo aba bazi ko ari byo niyo mpamvu nk'ahantu nagiye nyine ngumva bari kuvuga ngo urabyibushye ngo ni ikigabo kinini ngo ugiye ngo ndakize nyine biba bigoye kuba wamwumvisha ku kanya ko atari byo niyo mpamvu njye ndabireka mba mbona abatari burwane mba mbona ntawe uri bugire icyo ahomba nkikomereza ahubwo bakomeze baganire ni bibi rero ko abantu bajya kwemeza ibintu batazi ntabwo ari byiza uzi nk'ubu ngubu ukajya ukavuga ati ketchup ngenda n'umunyu atwaye indege ketchup ati indege arayihagurutsa mu munota umwe kandi wenda si ihagurutse yari n'abavuga bati ketchup ngenda mubonye ana yego sha atahakubonye ati ngiye rwose ati nahamubonye hari umushuti wanjye yacuruzaga amatelefoni mu mujyi ahura n'umuntu ari nko ku cyumweru nka saa tatu amubwira ati ketchup musize ahantu yabaye ibyatsi yarambaraye urumva no mushitanye yambwiye ati shaka nzi ko tanywa inzoga kandi ko nzi ko n'ejo twari turi kumwe ku gatandatu ati yewe ngenda bizi kuko bari abari abasitari ntabwo bagenda ngo bavuge ibintu byabo mushuti wanjye arabyihorera aje arampamagara ati se bimeze gute ko wasindiye kandi wabimubwiye nanjye ndamuzi ko runaka yambwiye ngo wari urambaraye wari urahana ngo ati ngaho nibe yampamagaye bimaze kuba nka saa yine ngeze kuri 40 ndi kuva muri siporo ndambwira se uri hehe byibura duhure wenda nawe ushobora kuba wabyizeye arambwira ati ngiye guhaguruka mu mujyi hari ahantu naciye ubundi nkuru abanyarwanda bavuga arizo yewe tata ubundi nta muntu wabubaho cyangwa se hari igihe umuntu akuvugaho inkuru nawe ukavuga uti ubuse uyu ni ngewe habaho undi muntu witwa ngewe bimeze bite hanjye bimbaho kenshi uwo mukobwa pe yarambonye arambwiye atakumva ndamubwira rero ngo ikirirwe umuhamagara nujye kumuhamagara urabisobanura iki abantu nkabura bareka bakavuga mu kanya bari burenga ngo bikarangira ninde uze gukana Kanimba hagati yawe na Soreye Soreye azi karate azi karate ariko karate ntabwo ikora muri bamenye muri bamenye izanakora kuko hari igihe mbona yayikoresha kuri njyewe se uwo ari we wese azaba diha ashobora kudiha bamenye azadehe bamenye ese umupira bamenye awushyizeho we ejo undi hari umuntu wambajije nk'uko umbajije ngiye rwose wakoze ya myenda yarashaje iriya myenda yabamenye ndayikumbuye iriya myenda rero ntabwo igihe yasaza kuko nta yambara ariko ubu ngubu we ari kwa anko niyo mpamvu asigaye yambara udupinja ari kwa anko agomba kwambara imapinja reka azongera abe umukozi rero azongera abisubireho ako cya gikabutura kiramubera iriya kabutura iramubera kenshi reka nsoreze kuri iki kintu mbere yuko nkuganiriza ngiye kwimukira nanjye kuri shene ya ketchup uyu munsi mu gihe kuri cana nanjye mata muri abantu mu mushaka kumubona ketchup abagabo barabuze koko se barabuze ra sinda gisubiza gute sabye nko peza kubera ko nika nkubwire ngiye ndamufite sinzi rero niba barabuze ako nkurikije ibi nabakobwa babigira hari bavuga ngo abagabo barabuze nkurikije ibi nabakobwa babigira bashobora kuba barabuze bashobora kuba barabuze abagore bazima nabo barabuze bo ntabahubwo abagabo rero mwashatse reka mbabwire ko muri abanyamahirwe ko abagore bazima twarabuze abagore bazima uzi impamvu zabo bavuga ko ntabahari abagore nyine ni ukubera ibihetu ibihe na interineti ibintu mugenda mubona ingo zisenyuka bwa burani bikini biki niyo mpamvu nugiye kurushinga bavuga ati si umukobwa koko mwizerera akubaka urugo aryamiye amajanja atekereza yuko ejo azahinduka kandi ushobora gusanga ari na muzima wowe ari muzima ariko kubera ibintu abantu rero bakubwira nawe ukicanganyikisha ukabaho muri stress kenshi reka tubane ku musozo gira icyo ubwira umuntu wawe uwo ari we wese aho ari ku isi umuntu wese rero wanjye wumve ko nanjye ndi uwawe nubwo tutaziranye abo twamenyanye
bafite ku mutima cimira buri muntu wari we wese undeba kuri cano yanjye w'umusabu wanjye ariko nanasaba ko mugenda mukiyongera nkava mu 150 bingahe byi buri mwaka ukarangira ndi mu 100 byose ufite 150 bingahe 155 wabyibagiwe oya 155 na rero ndifuza ko uyu mwaka warangira mfite 100 kubera ko nibi 150 bingahe mfite ntago mbigize mu mezi 10 cyangwa bigize mu mezi make rero ndi umunyamugisha ariko ndifuza no gukomeza kugira umugisha uko ubaturutseho mukomeze mushyigikire mujye muri ibiganiro byanjye birangire apana rero ntibirangire ari ukuntu babiri akabyihutisha ubwo nta kintu ufite cyo kubabwira oya da abanyarwanda niko bameze ariko sabe mba nashyize abanyarwanda iyo wabwiye story gusa ujye ushyiramo amatiko ako kantu sibyo ngiye kubinjajwa n'umunyamatiko nshaka kuburyo ushyiramo amatiko leta bikunda sawa Sawa ni kuntu amatiko abantu bayakunda. Ngiye shyiramo. Nzashyiramo amatiko. Ngiye bazankurikira uko bangana nta matiko nzashyiramo. Sawa. Ariko wowe ubishatse wanashyiramo amatiko nyuma ukajya wongera uti nababeshyaga. Ngiye ubundi. Kandi nta kintu ubundi reka mbabwiye ko ngiye ndi umu actrice. Nzajya nza na acting. Nzanemo n'amatiko ubundi mu kanya mbabwiye nti nabigishaga mu mutego gutya uhabiritse. Kecha wakoze cyane nyagasana kugirire neza Amina. Kandi byiza biri imbere. Amina.